Zaburinsha. Twamaze kubibwira ko haramutse hari abaje nyuma. Amazina ni Celestine Munyanziza, ndi umupasiteri. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana duhereye mu bami. Abami cyangwa igitabo cya kabiri cy'abami, igice cya kane, umurongo waho wa kabiri. Igitabo cya kabiri cy'abami, igice cya kane, umurongo waho wa kabiri. Aravuga ngo Elisa aramubaza ati, none se nkugirire nte? Mbwira niba hari icyo ufite imuhira. Nawe ati, umuja wawe ntacyo mfite imuhira, keretse agaherezo kutuvuta. Amen. Impamvu mvuze ngo amena ni uko nibura yari afite nako gaherezo kutuvuta. Yatakagira byari bibi. Imana ishimwe ko yari agafite. Haleluya. Dusoreje mu byahishuwe. Byahishuwe igice cya kabiri. Murongo wa 24. Aravuga ngo ariko mwebwe mwese abasigaye bitwatira badakurikiza izo nyigisho kandi batazi icyo abandi bita ubwiru ari bwo bwiru bwa Satani, ndababwira nti nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu, ko mukomeza ibyo mufite mukageza aho nzazira. Amen. Hari umusaza kera twakoranaga ahantu hamwe, iyo amaraga gusoma ijambo ry'Imana yaratubwiraga ati duhuye n'amagambo akomeye. Ndagira ngo mbabwire ko duhuye n'amagambo akomeye. Aya ni amagambo akomeye, kandi koko turi mu gihe cyo kwezwa kw'itorero. Amagambo akenewe ubu ni amagambo y'ubugingo, amagambo arangira abantu inzira. Ntabwo hariya mu bami dusomye ndi buhatinde n'inkuru ntabwo nzijyamo zirazwi. Icyokora uyu ni umuhanuzi waganiriye n'umugore w'umuhanuzi. Ubwo mvuze ko uyu mugore umugabo we yari umuhanuzi arapfa, apfuye apfa asize ideni. Hanyuma asize ideni, umwishyuza aza kumwishyuza abura icyo amwishyura, asiga amubwiye ko nagaruka azamutwarira abana. Hanyuma agize Imana abona haciye undi muhanuzi, umukozi w'Imana wakoranaga n'umugabo we, aramubwira ati wandengeye ko umwishyuza amereye nabi. Ndamubwira ati ndakurengeza iki? Ufite iki se? Mbwira niba ari cyo ufite imuhira, mbwira niba ari cyo ufite ngihereho, ninginga Imana igihereho. Aravuga ati mujakazi wawe ntacyo mfite. Mana iyo agarukira kuri iryo jambo yaragowe, aba ati ntacyo mfite, atariko keretse burya kakeretse karakora. Haleluya. Avuga ati keretse tuvuta dukeye. Undi manuza avuga ati upfa kuba udufite gusa. Ubwo birabaye ubwo udufite, genda utire ibintu nuko arabitira bigenda kwa kundi byagenze murabizi. Ubu rero none ahangaha sinahita nkubwira ngo komeza icyo ufite, kuko ntazi icyo ufite. Hari aho ufite amatiku n'amatiriganya ukaba ufite ibintu bibi. Ubu rero harageze ngo ibintu byose bitabara tubimene, dusigarane ibibara. Imana ibihereho igira ikintu ikora. Haleluya. Ufite iki? Ufite iki? Hanyuma nihute ngere mu byahishuwe aho twasomye. Haravuga ngo mwebwe mwese abasigaye bitwatira, nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu, nimukomeze ibyo mufite mugeze aho nzazira. Yemwe abafite ibibara mwe nimubikomeze mugeze aho umwami Yesu azazira. Ndaza gusobanura amagambo abiri akomeye, sinzi ko ndibuze kugerayo umwanya ngo bikunde. Ndagumya nsobanura ijambo ryitwa gukomeza icyo ufite, hanyuma nze gusobanura n'ijambo rivugwa ngo kugeza aho azazira. Ufite iki? Niba ufite ibintu bizima
ukaba ufite agakiza kazima, ukaba ufite imirimo mizima. Bikomeze, ubikomeze, ugeze aho umwami Yesu azazira. Kuko umusatani arimo agenda apapura abantu, agenda akubita abambura, abatesha agakiza, abatesha imirimo myiza. None nagira ngo rero basigaye bituwatira, mutakurikiza izo nyigisho mbi. Nimukomeze icyo mufite, mugeze aho umwami Yesu azazira. Uri buze kunyumva, buriya nugenda nanjye uraza kunyumva. Ahoze impumyi bita Baritimayo, muramuzi muri Bibiliya, umwisiraheli yarasabaga. Buriya mu Isiraheli ntibafite umwanya, nta muntu muzima ufite umwanya wo kuba yakurandata ngo yirwa kubungana ngo impumyi irabasaba, ngo impumyi irabasaba. Reka reka, barabajyanaga, baramujyanaga, bakamushyira mu mahuriro y'inzira, bakamuzirika ikiziriko ku kaguru, bakazirika ku giti hariya kugira ngo ataza kurenga akajya mu muhanda zikamugonga. Ubundi bakamwambika uruhago, bakubwira ati ngaho sigara usaba. Nawe impumyi irabasaba, abana bazana ibibuye bakanaga mu gifuka, ntamenye ibyo ari byo. Abashyiramo ibiceri bya kera bitakibara, bakarundamo. Nimugoroba baza kuza kumuzitura bati Baritimayo waronse, ati zose irenda gucika ndikoreye n'ibyinshi cyane. Basuka hasi bagasanga ntibibara, bakubwira ati ntacyo ufite, ntacyo ntacyo. Abantu benshi baragenda n'ibintu bitabara bidafite agaciro. Ubu rero uyu mugoroba wo gusenga, umugoroba musengamo, Imana yaje kuvugana nawe ngo ufite iki? Niba ufite ibizima, bikomeza ugeze aho umwami Yesu azazira. Ntagire ikintu kigutesha ikintu kizima. Reka ndagenda nihutisha nkoresha ingero, kuko njyewe ngira amahirwe mu mpano Imana yampaye, yampayemo ingero nyinshi, imfashanyigisho. Se migani y'abakecuru, oya, mfite ukuntu rwose Imana yampaye, ntuzanyigane kandi ntuzanabimpore. Buri muntu afite uko yahamagawe n'undi uko yahamagawe. Ufite iki? Ufite iki? Reka mere ku nyigisho mbi za Yezebeli, nabwo ndazivuga mu buke. Yezebeli murabizi ko ari umugore wa Ahabu, ariko ntibari ubwoko bumwe. Reka tuvuge ngo umwe yari ubwoko bw'Imana, andi arabwo kwa Satani. Nibwo byakwihuta kumvikana. Ariko Yezebeli ararengera ajya kuzana nako Ahabu ararengera azana Yezebeli. Yezebeli aje yizanira ibigirwamana, twebwe twisengera ibigirwamana, hariya bagasenga Uwiteka. Se nabiba, reka mbyitwaze, abikubita muri mare. Ageze mu rugo kwa Ahabu, Yezebeli aramubwira ati umva rero, tubanze twumvikane abakwe bataragenda, nitunaneranwa mbakurikire nisubirire iwacu, ndacyari umukobwa, musenga Uwiteka sinabivamo. Twebwe tukisengera ibigirwamana, nabizanye dore ngibi, uranyemera nzajye mbisenga. Aha baravuga ati ko atari njye nzaba mbisenga, uzabisenge birakureba, n'umuntu usanzwe ubisenga. Ati si icyo gusanga usaba, ndagusaba n'akanunga karuta utundi mbyubakireho. Ni nk'uwo yakasabye kuruhimba nk'aha ngaha. Aha baburuko abigenza nabyo arabyemera. Ati si icyo gusa, ndagusaba n'abatambyi. Abatambyi nabo bamenye ngende mbere kuko batambirira ibi bigirwamana, nabo bazabyigisha abaturage. Abo bo bari abakozi n'abarabohereza baragenda, bagenda bimyoza ariko batari ko rwose, batari rwose bitiri babaje rwose. Buriya aha batwe atwoherejeyo kubera iki koko? Bimyoza ariko bajyayo nyine, akazi ni akazi. Yezebeli abari batari bo ndamwirakaje, mukamwirakaje, mwumvisha ari ubwo Uwiteka Imana yanyu ntayemera. Tenda nayemera rwose, tenda yemera ati rwose uko yabambukije inyanja kuba yakuye muri Egiputa, avuga bya bitangaza byose. Nuko yabahaye manu ye, ndabyo turabizi rwose. Batangira kujya barebana bakavuga ati nyamara nabo barakizwa, nyamara ati twahise tumupinga ariko nabo barakizwa. Turumva ukuntu avuze Imana neza. Abarimo akandi kigisho jane ko kuyore. Reka mbabwire, ariko noneho bamaze ati none se niba wemera ko Uwiteka Imana yacu iteye ityo, ibi wabijyanaga? Arambwira ati reka da, ishobora byose ariko ari ikintu idashobora. Badiga iki? Abaza ati mwamaze imyaka ingahe mu butayu? Barayimubwira. Ndavuga ati none se mwaryaga iki? Ati cyaheze ko ari Imana gusa, n'ibyamanu byari byaraduhomye umutima. Iyo ngeze kuri Imana reka mpavugeho gatoya. Arababwira ati none se ntiwumva nyine? Yishobora mwashakaga iki? Twashakaga n'agatsima k'ingano twaragakumbuye turakabura.
Rivuga ati none so wumva yibishobora ibitaragushije imvura mu butayi imyaka yose 40 mwamaze mugahinga ingano mukeza gatsima na namwe mukarya mukumva. Tariko byarayinaniye batariko bamuganira atakoko. Ukurikije ukuntu twayinginze tukayinginga ikaburi kiduhika umunyaka duhamano rata wa magani koko shora kwa magani koko. Tariko daraba izimi mureba mwasuzuguye ibigirwa mara tuvuze arimo gusimvura yahitiko. Baravuga tariko wa magani hoshe nako ntitukakabye. Ntawakabye wabona aribyo. Ariko yavuze manu manu mu rundi ruri mu kinyarwanda bisobanura ngo iki niki. Iki niki. Manu zagwaga nibuni n'ikime cyatondaga. Ariko zabaga ziburungushuye nk'irindazi. Hanyuma kuzirya rero ntago kwari ukuruma. Uya kwari ukuri gato. Wari gatagaho rimwe ukumva ni nka mandarena. Kabiri ukumva ni nk'ironji. Gatatu ukumva ni nk'umwembe. Kano ukumva ni nk'umuneke. Gatanu ukumva ni nk'indimu. Kabaza mugenzi wawe ariko shaka iki niki. Uti iki niki. Nicyo bisobanura mana. Bujya gumya bakarigata ibyiza byari imbere. Na za nyama bivovote wende bari kuzisanga. Bibiri iravuga ngo unesha unesha nzamuha kuri manu yahishwe imana yahishi iki yara yabonye bayivovote irabakubita ariko iraye yabwita abantu bazandega bavuge ngo nabahoye ubusa ngo narabahaye ibintu bibije iragenda iyoraho irahisha yahishiye kuzayicisha urubanza nitugerayo tumaze kunesha izagenda ibikureho yabitse ya manu aho yahishe iduhereze iti nimwumve bya binda bisiraheri bivovoteye ugiraho rimwe kabiri gatatu uvuga uti wabakubise nabi yubakwita cyane ibintu byiza koko nibyo bivovoteye yayishiye kuzayicisha urubanza haleluya icyo nshaka kukubwira rero ni iki Yezebeli abereka ko manu yababihiye bakabura umutsima hanyuma inyigisho ze barazemera ko bakwiye gusenga uwiteka bagasenga na bayara nicyo cyatumye Eliya azagahagarika imvura aho sinshaka kujyayo n'ikindi cyigisho aravuga ati ngenzi neza ko bayari nta mvura igira imvura ifitwe n'Uwiteka niba ari nibyo rero uyu mwanya mise mbitegeka mu izina ry'Uwiteka imvura ntiri kongere kugwa ahita yigendera kandi Eliya yari igitagaza yari afite kwizera buri nabwiye abantu nuko atari wongeye kwigisha kwizera no kubiharira Imana kwizera niho gushyirishamo Imana Eliya yavuze ati ndayihagaritse ahita yigendera fatuga Imana yirwarize teyirwarize wowe ni baba yari nayigira Imana ihanga irwane uyihagarika kuko niyigwa urabura abayoboke Imana yabireye iravuga ati kanyihagarike irayihagarika ndagira ngo nkubwire rero iki inyigisho za Yezebeli ni ndende ariko iyo ukurikiranye ubu ngubu ushobora kwigishwa n'abantu ushobora kwigishwa n'umutima wawe ukoheje ukarekura icyo wari ufite hanyuma ukajya gutwara ibitabara ndibuze kugerayo none rero bene data batakurikije inyigisho mbi ziriho za Yezebeli zigisha abantu kujya intonora zigisha abantu kureka gukorera Imana zibwira abantu gukorera Imana ntacyo bimaze ijwi rikakwigishiriza cyangwa abagwiza butumwa bakakwigisha turaza kuza kugenda tubigeraho ndagira ngo rero ngende mpina amagambo nkubwire ngo yemwe abafite ibibara ni mu bikomeza mugezaho umwami Yesu azazira kamere kuri kimwe nkoresha zangero abagabo ngo barashonje mu gihugu cyabo barasonza hatera inzara barabwirana batari ko twagiye guhaha mu bindi bihugu cyangwa hafi mu yindi misozi ibejeje baragenda ngo bageze bakabaza n'akazi karaha batari ko reka ni mu meshi n'akazi gahari bakajya hani n'akazi karaha bati ntako ngo baza kugera ku mukiri umwe arababwira ati sha cyo kora akazi mfite ni ibigori nejeje biba bipfira mu kibaya nimugende mubisarure nta giciro tuvuganye ni mu bimarayo nzabahemba uko mbyumva baravuga ati turi ko tubaza ibiciro by'iki azaduha uko byumva ariko reka tugende baragenda arabwira ati ariko ariho kondisiyo dore imifuka y'amavide nyiriye muraterura majya mutwara umufuka w'ivide buri muntu agenda pakire
yuzuza umufuka wa kirijana neza awuzane ufunze neza awegeke muyongera tori individe nta kubisuka bitazandusha mbiyora baramanuka barahenda barapakira kabisa ibigori bene uwo mutwaro rero yubwiye mugenzi wawe ngo nkorera arabwira ati ngiye ndakorerwa nande irwariza ndashaka kwabwira ko igihe ari no kwirwariza buriya muranyumva ndimo nsoza nibo muza kunyumva ariko nyambwira abantu ngo bene uwo mutwaro ubuza wirwarizaho ngiye wigeze kwikorera imitwaro ndagira ngo mbabwire uko bawikorera ugira utyo ukawuzamurira ku mavi ubu ni ukuzamurira ku mavi utazi kuzamura ku mavi uramureba oh haleluya ndagira ngo aho uri hose umutwaro wose ndabizi imitwaro twikoreye n'imyinshi iraremereye ariko igisubizo ni ukuzamurira ku mavi haleluya barazamura barikorera baragenda bagezeyo baratura bafata amavide baramanuka ariko umugabo umwe yigira inama mbi Yezebeli aramwegera amwigisha nabi ubuzahera ubu wikorera uriya mitwaro iremereye kuriya uzarinda ugeze igihe muzahemberwa ukiriho biriya bigori bizashira ukiriho yiga amayeri mabi kagenda agaca ikigori akakivovora akavanamo ikigori nyirizina akakijugunya nicyo kiremera agapakira ikigorigori iyo yigori akabicurika yigicuritse munakareba mu nkokora yacyo hano agira ngo ni ikigori nyine apakira ibigorigori hanyuma aterura rero bya birere kubita ku mutwe abandi ntibamenye ibyo arimo barazamuka agenda baseka ati bigenda bivunika ati kandi tuzahembwa kimwe uzabaza abakoze n'abatarakoze ntituzahembwa kimwe ndagira ngo mbabwire ngo akora neza mufite neza umurimo w'imana nimuwukomeze mugeze aho umwami yesu azazira haleluya hari ibintu imana itazakinisha abahungu barabifashe hariya ntabwo nongera kubisubira hari ibintu imana itakwirengagiza itakinisha ntishobora gukinisha imirimo twakoreye mu rusengero ibishoboka nuko agenda baratura ejo yongera yikorera ibigorigori iminsi yose ikurikiyeho akikorera ibigorigori bakikorera ibigori bizima rimwe rero basohotse bagiye kongera gupakira shebuja arabahamagara ati niko sha ntabwo birashirayo baramubwira bati bose hasigaye nk'ibyo twakwikorera inshuro eshatu arababwira ati murabyikorera inshuro imwe kandi nimenya ko ari na kamwe mwataye mu murima murataha zeru ntago mbahemba bamanuka baganira batumva rero ashaho nta gihe tutakavunitse nta gihe tutakapfuye mureke twemere tubyikorere nihagira n'uturika turikire mu murimo umugore n'abana bazamenye ko yaguye mu murimo babane kote bene data nta gihe tutakavunitse nimureke ishura isigaye nayo tuyikore oh haleluya kandi tuyikore neza baragenda barapakira murabizi ukuntu abantu bazi gutera icyo bita urugereko ku buryo umufuka uba ugeze nk'aha bakongeraho n'ibindi bisumba umufuka baragenda barapakira batoragura n'ibyo wa mugabo yataye nawe kandi arongera apakira ibigorigori atera n'urugereko nawe igifuka kireshya n'icy'abandi birangiye rero barongera barikorera baragenda barahanyanyaza umusozi barawurenga bagezeyo basanga nyir'urugo ahagaze mu marembo bati bose va mu nzira twinjire tugiye gupfa tugiye guturika aravuga ati muhagarare reka mbabwire ati weya abanza ureke duture noneho ubona gutubwira ati ndavuze ngo muhagarare mbabwire barahagarara narabwira ati nashakije ikintu mbahemba ndakibura none buri muntu nakomeza uyu mutwaro ashyira umugore n'abana buri muntu nakomeza icyo afite vuba nakomeza icyo afite agenda reka mbabaze uwamerewe nabi ninde kamaze abana koga banyicaye imbere aba banyicaye imbere tuvugishe ukuri muri mwebwe hari uwakwikorera ibiri ijana hari uhari nizibwira ko ntawe ariko ubu wazana umunzani hano akawutereka ahangaha agafata umufuka agapakira minote za bitanu kwa kundi ziba zihambiriye agapakira areba ku rushinge byamara kuba ijana neza agashona agakomeza agakura imitwaro ingana n'uko mungana akabwira ati buri muntu naterure ajyane mwayagabanya cyangwa mwayatwara ijana mukabyikorera iyo ari ibyawe ntibiremera oh haleluya
abakora bazi ko bakorera imana ntago baremerewe ariko abakorera abantu bazi ko ari abantu baragowe ndaza kugerayo ndabibabwira yemwe bazi ko ari umurimo w'imana muriho nimukomeze icyo mufite mugeze aho umwami yesu azazira akari kera bizaba ingororano zacu wi the report time bizaba ingororano zacu byo twakoze aya majoro tugenda ntabwo arayo ubusa baragiye bageze imbere wa wundi yari irariye aragumye arabitwara no kuri kubana buriya yari afite ikira yagumye arabitwara we yaravuga ati nimbivugira ahangaha ko byari ibigorigori barajya kureba n'indi mifuka baranyica aremera apfa kubitwara aragenda ageze imbere aravuga ati yemwe basha bati nimutura turuhuke turuhuke se niho wikoreye ibiremereye iteka umuntu udakora n'uca abandi intege baratura cyakora koko barangije abo umwana mwiza aravuga ati shahu se murebe ngo ndikoreye ugira ngo birabara ibigorigori ntakirimo bati kuva ryari ati mperuka agafuka ka mbere ngikizwa ngikizwa nibwo nigeze gukora nkora neza bati none ati nagira ngo nibura buri muntu ampe bibiri undi ampe bibiri ngicyo nzageza mu rugo batoya komeza icyo ufite buri muntu nakomeza umutwaro buri muntu nawukomeza ufite iki mbwira niba ari icyo ufite imana igihereho umugabo umwe umwami mu gihugu cye yaravuze ati ntegetse abagabo mwese umunsi umwe murarara muteye insina igihumbi utazigezaho bamuhata ikiboko gutera insina igihumbi rero ntabwo byoroshye gucukura umwobo ubwabyo gukura insina ubwabyo ntugire ngo biroroshye ku buryo izamera itazabora barakukuza bigeze nko mu masaha atatu bari batari bagira nyinshi inkoni itangira kurisha umugabo wareberaga ati barinde kuza kunkubita ubundi itangaza ndakwereka akagenda akajya mu rutoki agafata insina agatema nka za zindi z'ubukwe agakubita isuka akegura kanonko akayishyiraho agafatisha kanonko neza izamunani igihumbi yari akirangije avuga ati ibiturage basigaye babikubita byabuze ubwenge nawe Yezebeli inyigisho za Yezebeli ziramwishe hajya nabwira umwami ati ndazirangije batura umuntu w'umugabo yicara hariya abandi barongera babacishamo akanyafu ariko baringana baratera ariko nabo bugoroba hari aho bagejeje umwami ngo arazana ikimodoka arabapakira abajyana mu kindi gihugu hanyuma abamazayo nk'igihe insina yakwera wenda tuvuge umwaka arongera arabagarura arababwira ati ntacyo kurya na kimwe kiri muri iki gihugu buri muntu nahitire mu rutoki rwe tirurezi aba abandi bagiye basanga ibitoki biranagana wa wundi waziteye nk'iz'ubukwe asanga n'imborera aravuga ati yo bujya narihimaga disi yo narinzi ko ndimo guhima abandi nawe ninjye wihimaga yemwe bene da icyo umuntu abiba nicyo azasarura ntawe uzasarura hatabibiye undi we bambwiye ngo yagiye gutura yari umukire w'umudamu ariko ari we mukire muri urwo rusengero yari anatwite rwose ngo inda nkuru hanyuma ngo bajya gutura ituro ry'abakene harebye akoze mu mufuka usanga ni za bitanu gusa yazanye avuga ati bitanu byose ntabwo nabitanga atari rwose ko ndabandeba baravuga ngo ko ntatuye bagira ngo naraguye hari ngo akora mu mufuka ubusa apfumbatiza ubusa araza yitwaye neza ku murongo kwa kundi tujya ku murongo no mu cyibo arekuriramo ntawe ubareba nuko arigendera bukeye ngo agiye kubyara abyara ubusa ngo bajya gusenga bati ko yari atwite n'ibyuma byajyaga bibona umwana akaba abyaye ubusa bati mana bigenze bita tugende mumubwirire ngo yampaye ubusa nanjye ndabumwituye kuko icyo umuntu abiba nicyo azasarura nababwiye ngo muhuye n'amagambo akomeye
undi we yari umufundi ugisima kugisima ntabwo ari kuyitamira ahubwo nawe ari gukoresha imifuka itanu ukahashyira ibiri itatu ukagurisha umufundi rero nuko yari ateye noneho rimwe ngo umuntu amuha kubaka etaje aramubwira ati ubaka hanyuma ibihembo nyamukuru nzabiguha wirangije aha ari kugira imifuka itanu akahashyira ibiri indi akayirya gutyo ariko arangije akamenya gukora finisaje agatera amarangi arangije ahamagara shebuja ati ngwino unyishyure nararangije shebuja nahamagara abantu abaturanyi bose ati nimuze mpembe umugabo bageze aravuga ati wa mugabo we rero urimo urampembesha naguhaye akazi ariko byari ikindi utari uzi buryo uri n'inshuti yanjye ngo ukunda kubi mbivugiye mu ruhame ndagukundura inshuti yanjye none rero igihembo nakugeneye yitaje ndayikwihereye wa mugabo ajya kubita mu gatuza ngo kwizondeka we bateze kudashima ati kwizondeka we reka mbabwire ibyo twakoze nabi nitwe twisondetse nta muntu nawe nitwe twisondetse none Imana igiye kudusanga ntacyo dufite igiye gusanga dufite ibintu bitabara yo reka mbabwire kanze mvuge ku cyacumi abapasiteri benshi batinye kukivugaho kuko hari amagambo basubiza ngo ubwo bashonje ngo ubwo bavuze ku cyacumi ngo bashonje bashaka ibyo barya njyewe ntabwo nta nzara mfite noneho misorisine nta nzara mfite niza izaza nk'uko izaza n'ahandi reka mbabwize ukuri ku ijambo ry'imana uzashaka kwezwa yezwe utabishaka byihorere buriya marake ijambo yavuze ntabwo abantu bararimenya yavuga ngo ishyanga ryose uko mungana mwanyimye ibyanjye muravumwa wa muvumwa ntabwo abantu barabimenya nizo ngaruka turimo nirwa manuka nzamuka umubare mwinshi bansaba amasengesho nababwira ngo nimba akureho inyatsi nyamara wajya kureba ugasanga nyamara turi mu ngaruka z'ibintu twakinishije tukiya guhangana n'abantu tukumva amajwi tukumva inyigisho tugahangana n'abantu ariko ikintu cyitwa icyacu ushaka uzasenga imana yo mu ijuru iguhe kukimenya utakigishijwe n'undi muntu iguhe kugikiranukamo ngewe nkubwire uko uhagaze imbere ngikubituye kabiri nanjye sinumva ngikubituye inkoni inshuro ebyiri nkubwire ubwa mbere ndaza gusohoreza ku butumwa inzozi mperutse kurota ubwa mbere nari nyagasamba niho nabaga mu nkambi bamaze gufata umujyi igihugu cyafashwe bataba bafite ibyo muramira i Kigali nimujyayo ndaza nje kureba bene wacu bahabaga nza mfite igare ryanjye mfite n'ibihumbi bitatu nza nsenga umuhanda wose kuva Nyagasambu Imana aya mafaranga ngiye kuyashora mu bucuruzi nini n'umugisha nkunguka maze mpiga imihigo ndavuga nti cyambere nzaguha ishimwe ry'ibihumbi icumi bitatu ugahiga icumi kwari ukugira ngo nyishyushye nyine imana yumye waza ni muzima w'imihigo mwagiye mwiga n'ikindi ninzajya ntabwo icyacumi neza n'ikindi ntabwo nzongera gutura ibiceri icyo gihe habagaho inote z'ijana ndaje ngeze i Remera igare riratoboka nshaka umuntu umpomera ndamubura hari abasirimu bavuye Burundi n'ahandi cyo kuba umugabo umwe arambwira turabona ko ndi umusirimu urampa 300 ngo uhomere ndayamuha nsigara 270 ngura fanta ya 210 hari arambwira tugiye ni igihe cy'imicanga ati ntacyo kurya usangayo nta bantu barajyayo dore umuntu utetse n'aha ngaha mu mujyi ndagenda ngura kawunga ya 300 umubare namwe mwumva asigaye umanuka Kicukiro mbona amafaranga yarangiye ariko nk'umunya kubwira imana ngo izabikore ndagenda ngeze cyo kuba ndarangura udusabune ndatujyana ndunguka ndongera muyewe ugira ngo ibyumweru bibiri sirimaniza kubona nk'ibihumbi 800
na ifite ipantaro yanjye yitwa Porsche bombe ifite imifuka ya hose amafaranga yanjye naragendanaga apakiye ya hose sinayasigaga mu ikambi rimwe ndaza tubona inzu hari y'igikondo tufata iyo gucururizamo n'iyo gutahamo ndagenda ndangura ibitenge by'ibihumbi 500 mbira byinshi mbira ngo ye kuri make ndaza mbipanga muri etajeri mfatamo kimwe ndagikatamo ibipande bitatu byari bitenge bihenze cyane bya bindi bitatu nakase mbimanika ku mugozi mbwira umudamu wanjye rero ni igitenge ni bitatu ariko namubwiraga igipande kuko cyose cyagomba kuvamo ibihumbi 900 namubwira ni igitenge ni bitatu namubwiraga kimwe kimwe nyine muri ibyo bipande nsubira mu mujyi kurangura ibindi bya butike bindi bisanzwe muyanda asigaye kuko namaze kugira miliyoni n'ijana ariko aho simahaye nayimasimbutse maze kugira miliyoni n'ijana hari ngira ngo numva ijwi ry'Imana rirambwira riti ngaho cya cya 10 kutakimpaye naryashimwe nibyo mfata ibihumbi 110 by'icya 10 mfata ishimwe ry'icumi nuko ijana ryo nari nsigaye ndituru ndamanutse no kuri Rwanda X umutima wanjye urambwira ngo nyajyane iwacu Nyagasambu aho nakirijwe janjagiro ndagenda ngeze kuri Rwanda X taxi zitinda kuza mpahagaze numva ijwi igishya Yezebeli numva ijwi irambwira ngo ariko nkabona iwanyu umukena ubu ufashe amafaranga arubonye utangiye gukora urayikoreye ubu yashyiriye abapastori n'abarimu ngo yaguremo amakoti na karuvati amaso arahumuka ndeba ukuntu baba bicaye ku ruhimbi n'amakoti na karuvati ndavuga nti wa mugani ubundi Imana iby'amafaranga mpita nikatira nisubirira kuri sejemu mudamu arambwira tubuvuye Nyagasambu nerekasha Imana ntabwo iby'amafaranga ntinyashyira abarimu n'abapastori baguramo amakoti na karuvati bajya bagenda arambwira ati ikintu kimbabaje kimbabaje nuko umuvumo tuzawusangira nicyo kimbabaje gusa nta kindi ndabwagenda muvumo se bapagane ko batagitanga ntibabaho nibwo rero ngiye kurangura ibitenge mbisizaho nsize mubwiye ko kimwe ari bitatu hanyuma ndagiye mfashe igare ngiye kurangura ibya butike abantu bo mu byaro baba bazi guheka ndarangura amajerekani ndarangura amakarito ndarangura ndapanga neza ibihumbi 500 byari bisigaye niba atari 500 bimariraho nsagura bitanu byonyine nshaka kuyagura ikoti ry'ijaketi rugamba jararize najyaga ndiza nariya mu rubona bona yari yaramaze gushishukana mu bitugu ndagenda negeka igare ryanjye ku ibaraza ninjira mu nzu muri mu iduka kubaza ikote ninda mparikanya nyirango ndebe ko bansaguraho 500 ntanga 450 mu muhinda aranga ndagumya ndaharirikanya naho n'Imana irimo kuhaninza ngo inkubite ngeze aho bitanu ndabimo ikote ararima nsohotse ngeze ku ibaraza igare ryanjye ndaribura maze abantu igare ryanjye shani nduri ryanjye baraseka bati muze tabana bakoheretse umujyi tabakoheretse umujyi abantu bakoheretse umujyi ndazenguruka umujyi wose ndamanuka Nyabugogo mbaririza igare umujyi wose ndawurenga bibaye nk'isaha 8 ndataha manuka ikivu cyose n'amaguru ngeze mu rugo sanga umudamu yicaye ku butike hanze arambaza ati igare wajyanye riri he ni n'amafaranga byose ntibyarangiye aravuga ati ye wowe ati n'ukuntu twari tugize Imana ati bya bitenge nari maze kubiranguza numva akantu karanyirutse kubiranguza angahe se ati ntiwambwiye ko igitenge ari bitatu se none se n'ibya bindi bidakaza byose baguhaye bitatu ati sibyo gukata n'ubudakata ndabizi twari tuvuye no mu giturage nawe nta makuru yari afite ahari kuva 900 baguhaye bitatu ninde ubijyanye atazamutse angaha mbonye azamuka angaha nzamuka na gikondo yose ngera ku irebero mbura umuntu ndamanuka ntangirira kimisange ndagenda no mu cyumba ati mbura umuntu mura n'umuyobozi umwe arambaza ati ko ndeba ivumbi ryakurenze ni icyo wabaye iki ndamubwira nti wapi waranyibye n'icyo byose igare baritwaye n'ibitenge barabitwaye n'iki maze abayobozi na bose nibahatari aho kugira ngo ampumuriza ati komera ihangane ahita ambaza utanga icya 10 mu muhanda aho ntoya nagenda kuyatanga ngeze kuri Rwanda X numva ijwi rirambwira ngo ntabwo Imana iby'amafaranga ngo ni ukuyashyira abarimu n'abapastori nimpita nigarukira aravuga ati ubwo ni umuvumo waje tuyagukubise itahire titahire imodoka zitakugonga ndabona wataye umutwe ndatanjya mu buri saa 9 ndaryama ari ku manywa ndaryama cyokora Imana yanjye ntiyanjya kure ndarota ndarota ndota heza amagazi iruhande
arambwira ati ishanga ryose uko muhungana mwanyima ibyanjye ati muravumwa wa muvumo kandi murabaza ngo mwanyimye kimwe mu cumi n'amaturo muravumwa wa muvumo ngaho noneho nimubizane mubingeragereshe murebe ko ntabasukaho umugisha nkabwo muranywe ngo mbizane ndakanguka ndagenda mbwira umudamu ngo ntitubizaniro turazana iki se ubu se utu twasagutse wagiye ugurisha bitatu yaragiye ahura neza na cya cumi neza ninyajyana turarya iki umudamu arambwira ati reka nkubwire vana umuvumo mu rugo yajyane dushaka tuzapfe niwumva nkubajije ibiryo ukumva nkubajije umwenda tuzanganye ariko vana umuvumo mu rugo ndayahambira ndagenda n'iwacu ijanjagiro bo bayatanga biyandikisha icyo gihe kera ndagenda baranyandika nsohotse basigara baganira umukobwa abwira umugabo wari urimo ngo ariko nagende Celestine arakijijwe ngo reba nabi ibifaranga byose azanye mu nzu y'imana nkizwa ryari ko narinje ku nkoni ndataha ariko ngeze mu rugo nanjye ndasenga sha ndasenga ndavuga nti yesu ndakugerageje re mvuye kukugerageza ndayatanze iyo nshaka nari kwihagararaho wenda ukazanyica ariko ndakugerageje ngazane iyo migisha yawe rero ndebe ariko ni ukuri ko imana umugisha narawubonye uzi ko nagiye kuba nkumva mu gitondo nkumva umukozi arakomanze ni nicyo ati hano hari umudamu ubashaka nabyuka ngasanga ni umudamu tuziranye wiyazanye agasamba ariko ufite inzu hariya igikondo majerwa arambwira ati namenye ibyakubayeho namenye ko bakwibye byarangiye kandi kera wahoze uri umufundi none rero mfite inzu nshaka gusambura amabati yashaje ngashyiraho amashya ngwino nkwiherekera ko ni teze ubundi kuyizi tutagombye kujyayo uranca ngahe ndabwa ni 50,000 harimo atari kabarokore tabarokore mwagira ngo muranere ko wamugana ati nanjye rero natekereje ko nurenza 50,000 ntayaguha ati none nibwo hari uvuze ndayaguha genda nuyirangiza umpamagare ariko mbura inyundo nare niboneye amafaranga y'inyundo ndabita n'ibikero sinzi none narabitaye najya gutera umuntu inyundo ntiwanteze ati nigize muroko niyo gusakara mbonye karakatiga ndahora umubose washe ndahubwo akanyihere ari rero ari ukubitwa bakagira ngo uracyariho kandi warakubiswe inyundo barazinyima cyokora noneho umwe ndamwemerera patana anca 10,000 muha 7 arabyemera aravuga ati ndashyiraho umuyede wa 2 nanjye nkorere 5 arabyemera nsigaye asambura asakara nigira muri uwo no kwigisha ngarutse nsanga yayirangije mpamagara wa mabuja ahita ampereza 50,000 nishyura 7 nuka 43 uwo munsi ndagenda njya kuyaranguza avoka hari inyagasambu umuntu uzavuga nabi voka mwumva ntabwo bizemera neza sha voka zibyara amafaranga ni ukuri na bugingo n'ubu nkoze n'iduka nashyiraho voka ku muryango njyewe zimbyarira umugisha na bugingo n'ubu bibaho rero ndabyibagirwa ejo bundi ndongera sinzahantu nagize nunguka 30,000,000 nungutse 30,000,000 ijwi rirambwira ati vava kuramo icya 10 eshatu nzivanamo nzishyira ku ruhande ariko ndayamanuka najyanye ku rusengero nari mu gatsata wambaje niyo wanyoboraga nibuka ko mfitanye ibibazo na ADEPR ADEPR ko dufitanye ibibazo byuzuye agatebo barababizi nubwo nari naragarutse ariko hari ibintu tutahamanyagaho narihagazeho noneho baranyandikira barambwira bati tuguhaye ukwezi ko kwisubiraho nukurenza tuzakwirukana bene bari bikaze nanjye kandi nimumunde abantu mugire ngo ndoroshye mpita mbasubizo ndabwira ngo sinzisubiraho ndayisinya pe iragenda yiya mu nzego zose musa iyo nyungu nayibonye ku wa gatandatu ndayimanuka nayijyanye ku rusengero 3,000,000 zanjye nakwikiye amakota hose nujuje ibipfurumba manuka nenda kujya kugera ku rusengero numva ijwi agomba kuba rya Yezebeli irambwira ati koko abantu bazakwirukana ku wa mbere ubwo uteruye 3,000,000 ugiye kuzibatsindagira ni wa mugani
ndamanuka ndajya nasanga uwambaje yicaye mu biro nifatanya waramutse baza ati waramutse hajya ngo kuwa mbere muzanyirukana nsanga nawe arandusha nawe arambwira ati niba utarisubiyeho nta mikino nanjye nkuramo bya binote nyabwira namwe muri ihombeye nidoho munyirukaho n'eshatu zose mwari mugiye kuzanzamuka none ariko reka mbabaze wowe bazakwirukana ku wa mbere wowe wayabaha bande dore ikibazo aho kiri twananiwe kumenya imana tumenya abantu ye nitureba abantu tuzatagangara abantu bo bazadutagangaza nyabuna yemwe basigaye bituwatira mudakurikiza izo nyigisho mutareba abantu mukaba mureba imana nimukomeze icyo mufite mugeze aho umwami yesu azazira wi haleluya ndasohoka ankurikiza amagambo ya gipasitori harambwira ati genda si umuvumo ujyanye nibutse inkoni nakubiswe kera cya gihe ndabwirirago ntabwo imana yabimaye umugisha ngo njyane umuvumo mu bintu byanjye ndaba ariko nanjye sinyabaho mwebwe niwe mwangenzeho sinyabaho ndagenda nguramo intebe z'ibihumbi 500 nzijyanaho nakirijwe kuri paruwasi amafaranga yanga gushira ndambukanye ibyumba nyubakamo urusengero ndabwira n'agasengero kameze nk'ikibiriti mugakureho muzamure amafaranga ku yanjye ndarwubaka njyana na korari rubanje yo mugatata muzayibaze tujya kurutaha barashimira kabisa ndataha noneho mbwira korari rubanje ni mwebwe mwikomereze iyo ku rwesero ngewe nambuke muri muhazi ntigire iwacu aho nyine izo nyagasambu ntizure inshuti zanjye turamanuka ngo tugere mu ruzi muri muhazi mo hagati neza igicu gikubira igahini uruzi ruhinduka umukara uruzi ruzinga imisozi uruzi ntabwo ari ikintu nkabona imisozi y'amazi turi hejuru umusore aravuga ati ndabona harimo pasiteri ntasenye tejo bundi nanone icyumba cyose cyishe umuryango wari ugiye kugira guhemba umukobwa bapfa bose bararangira ndabona birangiye pasiteri ntasenye ngo mpumirize njye kugira ngo mwami yesu numve ijwi ati wajya isamba we reka upfe ndavuga ko ari igisambo nakwibye iki ati wanyibye kimwe mu icumi n'amaturo kandi naraguzemo intebe n'urusengero simvuye kurutanga singiye bibiriya n'indirimbo bampaye by'impano ijwi yambwira ngo witanga gasa ariya yari ayawe cya cumi n'icyawe iyo witanga muri 27 zisigaye bajya kwitanga mu cya cumi yari ayawe ye nakwibuka ukuntu abaririmbyi bajya bagira batya yabona akayiguramo mikoro ngo arakoze ye bujya saa yawe wo kanyagwa watanze atari ayawe ye ndavuga ni mwana we aho kugira ngo mpfe 27 ziracyahari mbabarira nzongera ntango yandi uruzi ruratuza oh haleluya nyamwira abantu ngo natanze icya 20 kubera ubuginga ngo nihaye kurwana n'idini abandi batanga icy'icumi ngo idini warwana n'idini dini ryagutagangaza muvemo ujya amadini muvemo murebe imana yabahamagaye niyo yabyandikishije muri bibiliya ariko se wibwira ngo narayatanze namaze kwambuka amazi ndazamuka yatuje ndahagarara inyuma ndayireba ndavuga ntayo nzatangangiza ubwoba bw'ubusa nigeze ubwoba bw'ubusa ashingwari gutuza n'ubundi ndagenda mara ukwezi maze ukwezi ndarota niyo za nzozi nababwiraga muzitondere ndota impanda yavuze ijwi ryaravuga ngo abarokore mwese nimuze mujye mu bugingo buhoraho ariko nyabona nubwo nigisha nsetsa njye mubona ko ntaseka witonde cyane nimuze mujye mu bugingo buhoraho nagiye kubona mbona isi yose ibaye ikibaya kiringaniye mbona isi yose irirutse bujya bose n'abarokore turiruka
ngiye kubona mu natuma turirukanka mu nzu imeze nk'urusengero twese isi yose dusangamo Yesu akaze kuruta uko mu bitekerezo aradukumira ati uhagarare uhagarare mwagize ngo niho kujya mu isoko kujya mu bugingo siko kujya mu isoko muhagarare twese turahagarara tubera duke arabwa ati dore iki kimashini do iki ngiki buri wese arakinyuraho urugingo rwose rwakoze icyaha rurafataho ahereho ngaho umva yizeye ingingo ze zose ngaho naza agiceho mbona bose bashyizemo marishariyeri nakubeshye nanjye nayishyizemo nashyizemo marishariyeri bakajya bansunika nari mwarimu ngo jyayo mwari ngo mwebwe abarimu murakizwa nimbabarirasha ni nanjye ndi umuntu nimbabari bageze aho bamase ndemera mfirifiyeri ndagenda uru ruhande rwariho abamarayika n'uru rwariho abamarayika bashinzwe gukoba umuntu ufasheho bamubwira icyaha cye Yesu arambwira ngo ngaho shyiraho ikiganza avuze ikiganza navuga ibyaha by'ikiganza moko abyaramwe iki kinyagwa kiravaho ndombotsa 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 shyiraho mbona kivuyeho anashima Yesu arambwira ngo ngaho shyiraho umunwa yavuze umunwa numva cyatangiye kuwikururira nkajya nsubiza inyuma kikanga kikawujyana kikanga kikawutwara ngasubiza inyuma izo se numva renda gucika umuntu uragenda are wiyidomekaho bamarayika barango bati ye amagambo menshi amukozeho kuvuga inkuru atahagazeho ndavuga ni Yesu we umbabariye umwuka vaho sinzongera kuvuga inkuru nahagazeho nzajya mvuga mu rusengero honyine mbona umuntu uvuyeho sha ubu nta nkuru wanshakiraho Celestine izo utumviye mu rusengero n'uzi wanjye niyo duhuye mu nzira hari umumotari tugendana nyirango arimo ahangaha w'inshuti yanjye ajya mbwira atari kumeza ute ati uhura n'umuntu hari umuntu akambwira ati numbonera pasiteri uzamunzanire ndamukumbuye ansuhuza ati umara kumusuhuza ntugire icyo uvuga ndavuga ntereka nta magambo yandi mfite umuntu utazafataho urambabarira Yesu arambwira izindi nkingo zose uko muzizi zose zivaho murumva ntagerageza imana inkomereza amaboko arambwira ngo nshigaje anyereka kenge hejuru hejuru iriya kuki ngo ushigaje guca muri kariya kenge ugahita ugwa mu bugingo buhoraho kiriya kibambasi nubwo kinyerera nacyuriye mu masogondo ka kenge kari gato nsesezamo umutwe biremera ibitugu binyuramo ubundi rero aho umutwe n'ibitugu byanyuze umuntu aba yagiye ngiye kubonamo ninda irabyimbye ibaye nka rura rubafure cyangwa ruriya biteranyije byombi inda yanga gucapa abageze iwacu harahari abagezeyo narabarebaga haleluya bambaye ibishura byera narabarebaga nkababona ariko inda yanga guca no gusubira inyuma nabyo bikanga ndabona ni Yesu we bamarayika bakankoba bati ye bati kurya icyacu mibimukozeho bati ye ndavuga ni Yesu we umba barindi gahororoka tinahita nyajyana noneho nihuse ngira imana irahororoka nikubita mu bugingo buhoraho ndakanguka nsanga zari inzozi miliyoni eshatu ndazizindukana neza no mu gatsata ndagenda ndunda kambabwire sha ibi bintu mubivane mu bantu mu biharira imana mwe gukina ubundi inshingano y'umukristo niba wungutse yumenya ko ari abandi batungutse bariya bose muri abakubiswe barangiye ntacyo batakoze bikoreye ibiti n'amabuye ntacyo batakoze aba mwiganye diplome barazibitse ntakibuka naho ziba nibyo bize byabaye ibikoma mu mutwe wowe uragafite yumenya ko ari umugisha wagize ubundi rero inshingano yawe kora mu muvuka uzane ushyire mu giturisho wigendere wicare ubwire imana dore ndakugerageje ngo mure ya migomero naho nushyiramo warangiza wabona diyakoni ateruye ukamukurikiza amaso uti wewe cya gipfumba cyane nshyizemo uriya ntagitwaye wewe buraciye ninde wakubwiye kubigenzura ninde waguhaye inshingano
kwenye amafaranga yacu barayarya nta mafaranga yanyu barya amafaranga nari mu mufuka yageze mu kiba bari amaturo we ntushinzwe amaturo we yageze mu kiba ntago bakitwa amafaranga yitwa amafaranga ari mu mufuka wawe yageze mu kiba na amaturo amaturo afite abagenewe ibyo ntibikureba bayarya birabareba yega n'ubundi turayarya none se turayata ubwo tugenda bamere ko turaza tukanaga mu ijuru gutya tukanaga mu kirere turayarya kandi biremewe biravuze ngo nimubizane bibe mu bubiko bw'inzu yanjye ibemo ibyo kurya hanyuma bigira kondisiyo zo kubirya niba imana yaravuze ko bazajya babirya bitonze bakabanza bakabinoza hakaba uza akabitamirira icyarimwe izamujwigiriza si wowe izajwigiriza wabiriye nabi izamuniga si wowe izaniga wabirangiza iby'inshingano zawe nawe nubikurikiza amaso uzatagangara hanyuma reka nsoze nenda gusoza mbabwire icyacumi ni iki icyacumi byanditse mu mutwe icyacumi ni umuzamu kimwe mu icumi ni umuzamu w'icyenda risigaye mbisubiremo kimwe mu icumi uhaye imana ni umusekirite ubuzanye guhagarara ku icyenda risigaye niba ushaka ko ibyawe birindwa bishyireho umuzamu niba ushaka ko uzajya wirwariza nta mana ibirimo irwarize uzagonga ikibambasi kandi umubare w'abantu benshi bari mu buzima bihishemo hari umugabo umwe duturanye hafi aho w'umukire haje undi mukire mwene wabo araza pari ku rujipe arakomanga bati karibu aravuga ati ntabwo nicara ati hari ikintu narinje kukubwira ariko iyo ngeso ntabwo yinziho ndicara no kunyemereye kukinkorera undi ati niki nje kugusaba ntabwo nje kukuguza nje kugusaba ibihumbi ijana na makumyabiri urayama cyangwa ntayo undi ati ndayaguha aravuga ati noneho nabwo sinirwa nicaye nicara jya muri iriya jipe tugende mu giporoso nkwereke iki kintu nguriramo bikubita mu modoka baragenda ati nguriramo kakawunga nguriramo agaceri nguriramo amasabune papiye jenike ibya bindi byose na twa sosi tomati n'uduki twose n'uduki twose hanyuma unsagurire ibihumbi nguremo n'umufuka w'amakara unsagurire ibihumbi makumyabiri ushyiriye mazutu muri kiriya kimodoka ati kuko ubureba tuvugana tuburaye kabiri kose uwo mukire wundi ambwira ati guca utakurisha rwa rujipe undi ati katsindwe iriya niyo umwana yapfa sinayigurisha kiriya nicyo nihishamo bakagira ngo ndacyariho cyangwa inyuma bakagihishamo bakagira ngo ndacyariho abantu benshi bari mu buzima bihishemo nyamara imvu n'imvanaho irimo guturuka ni umuvumo waduherekeje tubigira ibikino twibwira ngo turarwana n'abantu turapingana n'abantu ni umuvumo waduherekeje ndagira ngo mbabwire kuri uyu mugoroba nushaka ukure umuvumo mu buzima bwawe bamwe bajya bambaza ngo reka ngo natanze icyacumi ngo narimbuka ngo nango na nikareka reka impanda rwose ngewe uko mbitekereza ivuze utagitanze ntacyo waba ariko iyo utinze mu isi kigenda kigutera umuvumo umuvumo kandi ubuzima bufite umuvumo ntibwagira n'ubugingo buzima niko mbitekereza ufite iki ufite igihe mukorera imana ibyo ufite ni iki birabara ufite neza umurimo w'imana cyangwa wahuye n'inyigisho za yezebeli ubu noneho barateye ku maradiyo bigisha ngo barakanga ibyacumi ngo ntabyo ngo ntabiriho ngo ntabyo ngo reka mbabwize ukuri niba icyacumi kitari itegeko ry'imana niba icyacumi kitabaho n'imana ntayibaho ari imana kuyimenya twayisanze muri bibiliya n'icyacumi niho twagisanze nugira ijambo uhakana ryo muri bibiliya ko ritabaho n'imana uzayihakana niwemera imana uzayemerane n'ibyayo byose yandikishije
muvaneho rero inyigisho za Yezebeli zigenda zibashuka dayimoni ugenda udushaka kugira ngo umuvumbu tubere ku buzima none ubu ngubu nibyo buriya uzi icyo badute umuntu wakwigishije byaba ari ijwi kuryanyigishije cyangwa ari n'umuntu akakubuza gukorera Imana neza yaraguhemuki uzi ko yahindukiye akaza kudufata nyuma azana inyigisho mu rusengero igukuyeho imyaka n'imikasiro muzamba kureba imyaka n'imikasiro abantu bakwirwa bashoreranye abikora bujarekani bw'amazi ngo bagende bayiyuhagire ngo imyaka ubaye tuziritseho ryari iyo umuntu yari muri Kristo Yesu ababaye icyaremwe gishya ibya kera babi itugarutse aho itatwarakijijwe ni Yezebeli watwigisha dutesha umurimo w'Imana adutesha gukorera Imana arangije none agarutse kuza kudukoraho ubufindo bw'ashaka bwose adukuraho ya myaka twatewe n'umuvumo kwikurura ndagira ngo rero mpagararira aha ibyo ntagusobanurire umwuka kigusobanurire akigusobanurire hari uwambwiye yateze tikuno yongewe ko ngitanga nkagira ibyago none se ni ugucuruza se ubundi ni kazungu narase ukina ku mana ngo none ngo ndashyira ngo ngo nintabya ushyo ni itegeko wahomba utahomba ni itegeko kuzageza iki ngewe ntayafite nge nabwiye n'abakristo nyobora iyo bagiye gutura cyane cyane rimwe na rimwe iyo ukubisemo agaceri karabuzwa niyo mpamvu ubona abantu benshi batinya gutura batinda bakaza kuza mu gihirire kugira ngo kataza gukubitamo kakajerera narabwiye ngewe ninza mfite igiceri nzajya ngitura nemye none se nzashushanya amafaranga nibitayampaye nzajya nyiha ibiceri nitanyungura ubwo ibihombye ngo ubigize ute umurimo nyine wayo bapfana hanyuma rero nongera nsohoreze ku rindi jambo naryo ryandike neza ubu mwarimu bose ko duhuye nkamubwira nti ndashaka gutuma kuri rugambage fata ibihumbi icumi akira nugera kwa rugambage ukuremo icyenda uryirire rugambage umumpera igihumbi hanyuma mwarimu ntajyeyo byose akayabye uko ari icumi ejo tukazajya tugahura nkamuha mirongo itanu nkamubwira nigenda nanone wongere usubire kwa rugambage umumbwirire nugerayo ku irembo utware mirongo ine na bitanu hanyuma umumpere bitanu nayo ntajyeyo akayabye icyarimwe nkazahura na rugambage nyamaza ni ubutumwa amaze iminsi mpabuze ko yabukugejeje akambwira ati ntakareka ntawe nigeze mbona nakongera kumutuma Imana iguhaye icyacumi ibigutumye ku itorero iyo ugarukiye mu nzira n'ejo bundi ugarukira mu nzira irabimenya ntiyongera kugutuma ababigezayo ubundi ukabunga n'ibyifuzo murakumvisha kose urashaka ko Imana igutuma ninde wumva Imana yajya inyuza ubutumwa iwe ninde wumva Imana ntazamura ikiganza wumva Imana inyuza ubutumwa iwe akajya busohoza ntazamura ikiganza ye mbonye n'umwe utaraza Imana irakantuma ubonye yafashe ibyagira itorero byose ikagira ibinyuza iwanjye hari igihombo cyaba kirimo none yaragutumye ntiwabigezayo irongera gutuma ntiwabigezayo none muri iyi minsi yaretse kugutuma urayirenganya se wewe watuma umuntu utari inyangamugayo yemwe abasigaye bituwatira mukomeze ibyo mufite mugeze aho Yesu azazira ndashoje Yesu azaza se kandi ko ngasobanure muri buriya buryo ngo umwami baramuteye baramutera mu gihugu baramurwanya abamutsinda ariruka arabacika umugore bamufata amateka icyo bita mpiri maze umugore bamukorera ibihano bikomeye bamutegeka kuzajya ajya gutashya inkwi imihengeri abana bakamukoronga abashumba bakamukoronga reba umwamikazi utashya inkwi cyari igihano gikaze wa mwami umugabo we uragenda igihugu yahungiyemo na cyarakirwanya n'abaragitsinda abo umwami wacyo bakajya mu rata ariko nubwo uri umwami ukabuganje umeze neza umugore wawe amerewe nabi hakora akazi k'agasuzuguro isi iramusuzugu yamerewe na umwami aravuga ati muzaperereze mumenye aho atashya hanyuma nimara kumenya aho atashya nzaza mutware ajye kuba umwamikazi
Yesu ati nzagaruka mbajyana. Nuko ngo barahamenya baraza baramubwira bati rero umwami yavuze ngo kuwa gatandatu azaza kugutwara. Nuza gutashya uzaze witeguye ko azagutwara ukajya kuba umwamikazi. Ariko yatubwiye ngo nugira impamvu ituma batakohereza gutashya wenda ukaguma mu rugo uzabe maso utega amatwi nagera mu ishyamba akakubura azahamagara niwumva ijwi rye uzararahumenera azaba ari hafi azagutabara gutwara randifu baragiye umunsi wo gutasha wo kuwa gatandatu koko umwami aravuga ati nta muntu usohoka mu gipangu uyu munsi abatasha n'abavoma nibasohoka bagume mu gikari wa mugura atariko sata uri mubi koko umunsi wo kugira ngo umwami azantware n'uwo munsi ushyizeho inzitizi zo kudatasha ariko niho handi ukoreye ubusa ndaba amaso ndatega amatwi nahamagara ndagucika urabeshya ndagenda nuko ngo ibirori biraba ibwami biraba umwami amaze kwizihirwa ngo araza abaza ibisonga ati niko babagore bo mu gikari bamwe bataye kane babandi bose banyarucari bamwe bagira bate hari icyo mwabahaye ku by'umunsi mukuru bati mwami nyagasani se twari kubaho utabitegetse aravuga ati none nabihari nimubahe baramubwira bati byarangiye icyakora niba bakugiriyeho umugisha epfiriya mu maheza aho twabagiye twabonye inyamari nyinshi ibyo mu nda ntitwabikamura turabiriko niba bakugiriyeho umugisha bemereye bajye kwikamurira epfiriya mu maheza umwami aravuga ati nibagende bakamure baraza babwira ati yemwe tumuye mu mwabagore bati umwami araduhoye ngo mujye gukamura baravuduka rero umugamura akubita undi ntoki ati wintwarira igitabazi wintwarira umushishito wintwarira bushati nari nyigutanze muri urwo rusaku se wakumva ijwi ariko mbega isi we iradusakurishije ngo baragenda barateka igihe bitangiye gutogota hahandi umuntu ugira amerwe yatangira kumva uko bimeze ijwi rirahamagara yewe nyirarunaka we yewe nyiraruna batari ko wa mugore we iryo jwi si we rihamagara ariko torero nta jwi mubona ririmo guhamagara umugeni nta bimenyetso murimo kubona torero ntabyo murimo kubona ntabyo murimo kubona ko ibyo twarundarunze bishobora kudupfira ubusa byakwanga tugashyirwaho ikimenyetso tugira ngo tubirengere bati si we rihamagara wa mugore iryo jwi arimo atubona we yarananiwe kuza mbere none ahengereye bitogose ayiwe umwami ahengereye bitogose we ahengereye isa ariko yari iryoshye arimo ati ntandindire na cyangwa abyihorere n'ubundi ntagiye ntagapfuye sinzi ngo uwirutse agiye kuzana igiko niba ari umunyu ari wo gushyiramo ngo bumve asitara ku gikombe cy'umwami aba aracyashije arakimenye ibisonga bigira umwami ati babagore ubigiriye neza igikombe baracyashije aravuga ati nimubamarire ku icumu wa mugore apfa n'ibitogose ntabyo abonye n'umwami atamusanze isi ni iki turimo gukuramo ni iki ubu ngubu twiteranyije n'imana iki tumeze nk'aho duhumutse ngo turajijutse ngo ngo ntagire uzongera ngo ari umugabo umwe umusore yari umusore nayo baraga hariya hakurya rimwe araza arambwira nari mwarimu nabwo ngo mwari ni ngo muri adeperi ngo hejuru iyo bongeye barwanye hari cya gihe ubuyobozi bwavugaho hajyaho ubundi ngo mwongeye mwarwanye ntitwongeye ngo uzi ibyemezo nabafatiye ni ngo nahisemo guhagarika za nkunga zanjye inkunga se zihe wowe utanga inkunga we muri adeperi uri suwedi se uri denimarike uri noruveje se uri indi se wowe uri amerika se arangwa we ntazo uzi ntazo nzi ngo cya cumi ngo nicyo kibatera umurengwe ngo nahisemo kugihagarika ndavuga ntayiwe ni runani nawe nirega bibiri avuga ngo antikirisito ngo azayobya n'intore z'imana niba bishoboka ndabwiraga kuyoba si uguhanura muri matayo bakahabura kuyoba ni ukuyoberwa gukora inshingano z'umukirisito iyo wananiwe gukora inshingano z'umukirisitu uba wayobye naguhanura ngo murebe muri matayo 80 bakahabura ni ukuvangirwa barakuvangura ukaba mutaraga
reka mbabwire icyo ngiye gusengera mu uyu mugoroba ndashaka kukuzaho umuvumo wazanywe no gukorera imana nabi ku bintu by'imana utakiranutseho wumva uhimana wumva atari ibyawe mbega wa ubuntu umuntu yiyumvise haguruka ngo usengere kavuti rwose ni ibigorigori nikoreye singiye kwe umuvumo kuvire mu bugingo kuvire mu buzima nayibya wawundi wambaje ngo konyatanga kandi simbona umugisha nabibasobanuriye ntabwo tuyatanga kugira ngo koko twunguke tubitanga kuko ari itegeko ry'Imana hanyuma Imana abishaka ikatwungura iyo ari ibyo nanjye byambayo ngeze sinagiye kwigisha iriya hakurya ugasanga hari urusengero ruriho ibyuma batarashyira amabati bakambwira ngo ninigishe kwitanga ngo abantu babone bitange amabati nkabwira umudamu wanjye twari twajyanye ndabwira rero ntabwo nakwigisha ngo nkwerereze abantu umutwaro nanjye ntari bwikorere nanjye ndabanza nitanga nditanga 100,000 ndabifite hano umudamu arambwira ati nicyo mpfa nawe tinanga yuko ukorera umugisha wenyine ntabwo se wa mudamu we ntabwo uzi ko umugabo atanze bigera ku rugo rwose aravuga ati ariko se takanwa karivugira tinanjye ko nyafite tinanjye ndayatanga twaracuruzaga ndavuga ari nta kibazo twari dufite se nangahe ko twari dufite 800,000 bujya gukuramo 200,000 kuba wabundi wabaho wabarengereye ariko numva turi ubona umugisha mvuga ijana n'umugore ararivuga dutaha tuganira rero imigisha irajojo twacururizaga hariya ku muhima umuhungu wacu ari wagiye gucuruza bari bakiri bato turamutegereza nk'iki gihe atugeraho azarira ejo shaho ni iki ati nari nacuruje 150,000 ati hanyuma yangira muri amverope ati ngeze muri tagisi ndasinzira ati muri gare Kimironko numva barankanguye wa mwana we urarara mu modoka ati ndebye nsanga amverope bayitwaye twakoreye umujana n'utahanye Satani abagira ngo arebe ko akorereye Imana kuyikunda cyangwa niba ari kwishakaho inyungu tuzakorera Imana kubera ko ari itegeko no kuyikunda haleluya Uwiteka akuvaneho umuvumo wazanywe no gukorera Imana nabi uhereye none ibitabara bive mu buzima bwawe ufata ibibara Imana izaberaho izakorera igitangaza ndagushimiye Uwiteka Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ndagushimiye agakiza k'abizera mbaraga zacu mahoro yacu byiringiye by'abakugana mu izina ryawe rikomeye babajije uriya mu jakazi wayo ngo afite iki basanga aracyafite utuvuta aracyafite ibintu bifite agaciro maze ubiheraho yishyura umwenda kandi abona n'ibimutunga ariko twabonye n'abandi bagiye bakora bisondeka bagiye bakora bahimana bibwira ko ari abantu bahima naho ibyo umuntu abiba nicyo azasarura Uwiteka Mana yacu aba rero ndabasengeye ibiganza byabo ndabisengeye ndabyirukana mu muvumo ndabirukana wa zakarande katika jina la Yesu ndabirukana umwuka w'inyatsi wazanywe no gukora nabi bahuye n'inyo za Yezebeli yaba amajwi biyumviye yaba abigisha bahuye nabo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti zo mbaraga minisi kongeye kubatwaza igitugu uhereye uyu mwanya ibintu bibe bishya bagukorere bazi ko ari Imana bakorera utura amenye ko ari Imana atuye utanga icyacumi amenye ko ari itegeko maze ukorere umwije nawe ukorere bagura ibyuma babigure abubaka insengero bubake babafashe abantu babafashe babafashe abakene babafashe babafashe mu byabo ariko be gufata ibyawe ngo bariya bajya gukoresha twigisha ubwenge twigisha ubwenge duhe kumenya ubwenge Uwiteka Imana tubibare neza tubimenye neza.